turabasuhuje kandi dukomeje kubihanganisha muri ibi bihe turimo. Turimo kwibuka ku nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, aho tugenda dukurikira ibiganiro bitandukanye ndetse n'ubuhamya bugiye butandukanye n'ubutumwa birumvikana bugenda butangwa n'inzego zitandukanye, harimo ubuyobozi bwite bwa Leta ndetse n'abandi n'indi miryango iba ishamikiyeho. Aho rero nk'uko maze kubimenyera kwibuka kuri iyi nshuro biri kubera mu ngo, aho mudukurikiye hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu. Turi muri gahunda yo kwibuka, nibwo tugenda tunyuzaho ubutumwa butandukanye twifashishije nyine uburyo bwa televiziyo nk'uko mumaze kubimenyera. Nimwe muri gahunda iriho yifashishwa mu kwibuka kuri iyi nshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Murabizi ko impamvu nta yindi no kubera icyorezo cya coronavirus, aho abantu tutemere kuva mu ngo zacu, tugomba kuguma mu rugo mu rwego rwo kugira ngo twubahirize amabwiriza na gahunda zashyizwe n'inzego zitandukanye z'igihugu cyacu zitureberera, bityo no guhurira hamwe bikaba bidashoboka. Ari impamvu hafashwe uburyo bwo kwibuka abantu bari mu ngo. Nge rero ndi Seretse na Yirushamako muri iki kiganiro, ntabwo ndi jyenyine, ndaza kandi kumwe n'abatumirwa batandukanye, aho tuza kubanza kwakira umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge akaduha muri rusange cyangwa se mu ncamake tukareba ku bijyanye n'ikiganiro cy'uno munsi. Tuza kwibanda ku bijyanye n'amadini, hari amatorero tuzi ko benshi kugira ngo bite nuko Imana ubundi bavuga ko mu rusengero ingoro y'Imana cyangwa se ingoro y'Uwiteka ni ahantu haba hakomeye, ni ahantu hubahwa. Ariko mu gihe cya Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu Rwanda mu 1994 benshi ntabwo ubuzima bwabo bwashoboye kurenga umutaru, kandi bari mu nsengero, bamwe bagwa mu nsengero ndetse no mu misigiti birumvikana n'andi atandukanye, ahantu hari ingoro y'Imana batarazi ko bashobora kuhaburira ubuzima. Ariko muri Jenoside byarabaye abantu barahicirwa, ibintu bidasanzwe. Turaza kuba turi kumwe na bamwe mu bahagarariye amadini birumvikana, ariko kandi turaza no kureba ku bantu bagenda kuri ubushakashatsi by'umwihariko kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Turaza kuba turi kumwe n'umwarimu muri kaminuza, ariko reka maze nakire muri studio umuyobozi w'ikigo cy'akarere ka Nyarugenge ndetse n'umukozi w'Imana, mubanze mubwire abadukurikiye tunabaha ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane, mwaramutse mwese abadukurikiye. Nitwa Ngabonziza Emmy, nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge. Murakoze cyane. Murakoze, nitwa Pasiteri Mutabaruka Frodise, nkaba ndi Vice Perezida w'imiryango ishingiye ku myemerere mu karere ka Nyarugenge. Murakoze cyane, namwe tubaye ikaze. Pasiteri, rero mbere yuko dukomeza ubanza turagize Imana, ufite umwanya mutoya ndetse twizera ko Uwiteka ari kumwe natwe. Ubundi baravuga ngo aho babiri bateraniye cyangwa se batatu ngo nyine kuzamura Imana ibiri hagati yacu. Reka tuguhe umwanya mutoya kugira ngo ubanze unaturagize Imana idufashe kurushaho kwihanganisha imiryango yabuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ndetse natwe idufashe kugira ngo iki kiganiro nyine kigende neza n'ubutumwa bukwiriye bugere ku badukurikiye. Reka dusenge Imana. Ariko mbere yuko dusenge Imana, Pawulo intumwa icyo yavuze mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri igice cya mbere umurongo waho wa 10 yaravuze ngo yaturokoye urupfu rukomeye rutyo nanone iracyaturokora, kandi twiringira yuko bizakomeza kuturokora. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana yaturokoye, yakurokoye kiriya gihe na n'uyu munsi iracyahari, kandi iracyateze amaboko yo kongera kukurokora. Nagira ngo rero nkubwire ngo uhumure kandi ukomere, Imana yacu iri mu ruhande rwawe kandi yiteguye kongera kubana nawe no kugukomeza ndetse no kuguhumuriza. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, turaguhimbaje Imana ishobora byose, weho wita ku buzima bwacu, ukita ku mibereho yacu. Turagushima ko watanze ubwenge, ugatanga ubuyobozi bwiza Mana, bushobora gutekereza mu gihe nk'iki ngiki kugira ngo haboneke umwanya wo kwibuka no kuzirikana inzirakarengane zapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Mana, turagusabye muri uyu mwanya kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, wongere gutanga imbaraga mu buryo bwo gukomera ndetse no gukomeza imitima yose
ibabaye ifite agahinda ifite intimba kugira ngo utange ihumure riturutse kuri weho kandi turasabye kugira ngo muri uyu mwanya turahangaha ubwiza bwawe urukundo rwawe icyubahiro cyawe ari byo bikomeza bigaragare kandi reka ufashe abayobozi b'igihugu ufashe umuntu wese ufite mwami imana yacu inshingano zo guhumuriza no gukomeza umuntu wese wahuye nakaga kakorewe abatutsi muri genocide bakorewe muri 1994 uyu mwanya turasabye umwuka wera imbaraga zawe Kristo ziba arizo zigaragara kandi umucyo wawe n'ubwiza bwawe bikomeze biboneke kugira ngo ihumure n'urukundo biba ari byo bikomeza kuganza mu mitima yacu urakoze rero uhabwe icyubahiro kuko ari woje kubana natwe kandi ari ubana n'imitima y'abanyarwanda muri uyu mwanya kugira ngo guhumuriza ndetse no gukomera kw'imitima be biturutse kuri weho gahe icyubahiro ni icyawe kandi ubutware n'ubwawe ni mu izina ryawe Yesu Kristo ngusabye nizeye amen. Okay, rukoze cyane pastor kuturageza imana ubwo turaza gukomezanya utubwira byinshi cyane bitandukanye tuzo ko twakiriye n'umunyamateka akaba n'umu muri kaminuza akaba n'umushakashatsi ariko reka duhe umwanya umuyobozi ushinzwe ku rw'akarere ka Nyarugenge kugira ngo bitubwire neza ndetse na Nyarugenge aho babigeze ndetse n'ingamba bihaye hanyuma none tuze kuza kwinjira twebwengera izina reka umwanya tuhe umuyobozi ushinzwe ku rw'akarere ka Nyarugenge. Murakoze cyane nanone ndashimira buri wese uruhare afite muri iki gihe kugira ngo turusheho gufatanya nk'abanyarwanda kwibuka abazize genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda kandi ndashimira na BTN by'umwihariko kuko muri ibi bihe twibuka turibuka genocide yakorewe abatutsi ariko noneho ni no mu bihe bidasanzwe aho biri ngombwa yuko tuguma mu rugo kugira ngo tubashe gusigasira ubuzima bwacu twirinda kwandura no gukwirakwiza icyorezo cya coronavirus n'uburyo rero budasanzwe tugomba kubikoramo ariko nk'uko nabigarutseho na n'ubu ndacyabivuga ko ni igihango dufitanye n'abacu twabuze tuzahora tubibuka kandi iyo ufitanye n'umuntu igihango ni ukuvuga ngo iteka ryose ntabwo utandukana nawe kabone niyo yaba atakiriho ntutandukana nawe abacu rero twibuka ni inshingano ntabwo tubisabwa kuko ni igihango dufitanye nawo reka rero nkomeze mpumurize bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi mpumurize n'abanyarwanda bose muri rusange aho bari aho baherereye hose aho bari bibukira aho bari mu ngo zabo ngo mbabwira nti mukomere turi kumwe kandi nk'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu ndetse n'inzego zitandukanye za leta twifatanije na buri munyarwanda aho ari hose igihugu cyacu ni umubyeyi hari benshi babuze ababyeyi hari benshi babuze abavandimwe ariko ntabwo twabuze byose twasigaranye igihugu cyacu kandi nanone twasigaranye igihugu gifite ubuyobozi bwiza bwita kuba cyitse ku icumu bwita kuba rokotse kandi bwita ku munyarwanda wari wese kuko ikiyo twiyemeje ni ukubaka igihugu ndashimira rero buri wese umunyarwanda wari wese ava akagera ubumwe bwaturanze muri iki gihugu cyacu twagaragaje ubumwe mu gihe twari mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu tugira ubumwe turangwa n'ubumwe nubwo bwari bwarasenyutse ingoma Repubulika za mbere n'iza kabiri zari zarasenye ubumwe bw'abanyarwanda ariko hari abanyarwanda bakomeje kunga ubumwe babohora igihugu abasha ingabo zaho zari za FPR inkotanyi ziyobora urugamba zari ziyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame ayobora urugamba rubohora u Rwanda ruhagarika genocide nyuma yaho byari bikomeye byari urugamba rutoroshye nanone ari narwo uyu munsi turimo urugamba rukomeye turimo ni urwo kubaka igihugu kandi no guhuza ubumwe hubatswe igihugu mu ngeri zose haba mu butabera haba mu bukungu haba mu miyoborere igihugu kirubakwa uyu munsi wa none turibuka dukomeza gahunda n'ibikorwa bitandukanye bigamije kubaka u Rwanda ngo rukomere tugere ku kigero cyangwa se ku rwego rwifuza kandi tugire u Rwanda twifuza twishimiye kuba twaraga abazadukomokaho muri urwo rugamba rero no mu kwibuka biherekeranywa no kugira ngo duhangane n'ingengabitekerezo ya genocide iri muri
bimwe mu rugamba tukirwana kandi tugikomeje kurwana narwo. Muri gahunda rero yo kwibuka nk'akarere ka Nyarugenge, ni ngombwa ko dusangira amateka, dusangira n'amateka nyakuri yaranze Genocide yakorewe Abatutsi hano mu Rwanda, tukabasha kubwira abana bacu, tukabasha kubwira Abanyarwanda bose ukuri kuri Genocide. Uretse n'Abanyarwanda kandi n'amahanga agomba kubimenya, kuko mu kizadufasha guhangana n'ingengabitekerezo ya Genocide nuko tugomba kwigisha ukuri nyako kwaranze Genocide yakorewe Abatutsi. Ikindi cya kabiri nuko tugomba kubika ibimenyetso, tugasigasira ibimenyetso by'amateka ya Genocide yakorewe Abatutsi. Ibyo bikajyana yaba inzibutso dufite hirya no hino, ndetse no kwandika amateka. Muri urugamba rero nk'akarere ka Nyarugenge nako ntabwo kasigaye inyuma, dufite amateka tugomba gusigasira, ndetse hari n'ibyakozwe bitandukanye. Muri byo harimo n'ikijyanye no kwandika amateka ya Genocide yakorewe Abatutsi mu karere ka Nyarugenge. Aha turibuze no kugira amahirwe yo kuba dufite umushakashatsi ku mateka mu Rwanda. Ni umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, ni Dr. Gakonzire Philbert, ari buze kudusangiza amateka yaranze Genocide yakorewe Abatutsi hano muri Nyarugenge. Ndagira ngo rero buri wese aze kuza kuyakurikira, kandi tubashe gusangira no kwibuka nyakuri, kwibuka ibyabaye, ibyatubayeho mu gihe cyashize. Turi buze nanone kandi kuba turi kumwe n'uhagarariye imiryango ishingiye ku myemerere, kugira ngo abashe kudusangiza uruhare rutandukanye imiryango ishingiye ku myemerere igenda yagize mu kongera kubaka u Rwanda. Nanone kandi nubwo turi buze kuba tureba uburyo imiryango ishingiye ku myemerere igira uruhare mu kubaka u Rwanda, turi buze kuba twasangiye amateka y'uburyo nanone yagize uruhare mu gusenya u Rwanda, kuko ibyo byose byarabaye, nta nubwo tugomba kubireka ngo tubiceceke, kuko ukuri niko konyine kuzabasha guteza igihugu cyacu imbere, niko kuzabasha kubaka igihugu cyacu kikagera kure. Muri ibi bihe kandi duhumurizanya, dukomezanya, ni ngombwa yuko dukomeza kugaragaza uruhare rwa buri munyarwanda wese. Uyu munsi turi bwibande cyane cyane ku ruhare rw'amadini cyangwa se imiryango ishingiye ku myemerere, ariko nanone tugaruke muri rusange ku mateka yaranze Genocide yakorewe Abatutsi hano muri Nyarugenge. Ndagira ngo rero mbashimire, kandi mbwire uwarokotse, mbwire wowe wacitse ku icumu, yuko udakwiye kwiheba, udakwiye guheranwa n'agahinda, mubwire ko ufite igihugu cyiza kandi kidukunda. Mu by'ukuri iyo urebye igihugu cyacu, urebye igihe Genocide yakorerwaga Abatutsi yabaga, twavuga yuko icyo gihe Abanyarwanda twataye ubumuntu. Ubumuntu bwatakaye mu buryo bubiri, habayeho igihe gutakaza ubumuntu bututeshejwe cyangwa se bikozwe n'abicaga, kuko mbere yuko Genocide iba twaranzwe n'ibihe bitandukanye byaho umunyarwanda cyangwa se umututsi yateshejwe agaciro. Ibyo byakozwe n'abategura ubwicanyi, ndetse bigera naho bamubuza kubaho, bamubuza ubuzima, hakurikirwaho no kwicanya kuri. Aho rero twataye ubumuntu ariko bikozwe n'abicanyi. Ubundi buryo bwa kabiri, habayeho gutakaza ubumuntu, naho noneho abicaga ubwabo, nabo ubwabo bataye ubumuntu, ahubwo bambara isura ya kinyamaswa, kuko ntabwo umuntu muzima yagakwiye kureba undi mugenzi we ngo abe yamugiraho umugambi wo kumwica, amuhora uko ari, uko yavutse, nta kindi cyaha, ari we wakugaburiye, ari we wakureze, yaragukujije, mwarashakanye, ndetse twanagize n'ibihe bitandukanye, twanagize n'ibindi bikorwa bitandukanye by'ubwicanyi muri Genocide yakorewe Abatutsi, aho umubyeyi yiciraga umwana akamubonamo nk'aho ari inyamaswa. Aho rero turabona yuko igihugu muri icyo gihe cya Genocide yakorewe Abatutsi, abantu bataye ubumuntu mu buryo bubiri. Reka rero ngira ngo ntabatindiye, tugire amahirwe yo gusangira amakuru, yo gusangira amateka, yo gusangira ijambo ry'Imana, kuko turi mu bihe dukwiye guhumurizwa nk'Abanyarwanda twese, nk'igihugu cyacu twese, kuko ibihe turimo
ibihe bikomeye kandi bisaba yuko dukomeza twunga ubumwe nk'amahita mu Rwanda rufite. Ndagira ngo rero bashimire kandi mpe umwanya abari muri studio ndetse n'abatumirwa bacu kugira ngo babashe kudusangiza ibyo badufitiye. Murakoze cyane. Urakoze cyane ni umuyobozi ushinzwe ibikorwa karere ka Nyarugenge, yarakoze cyane kuri byinshi amaze kugarukaho ndetse n'ijambo ry'Imana vuze tugomba gusangira guhumurizanya ariko tugasangira n'amateka tukareba ubushakashatsi bwakozwe kuri Genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, tukareba uburyo amateka muri Nyarugenge ahagaze cyangwa se uko bimeze. Ni ikiganiro tuza kumarana isaha yose, turaza kugera ku isaha saa sita ariko kiraza no gusubiramo ku mugoroba. Hagati aho rero reka nshimire na Jeff Niyonzima ndetse na Teresa bari ku buhanga bw'ibyuma, hanyuma dufata akaruhuko gatoya turagaruka mu kanya gato twakira n'umushakashatsi ndetse akaba n'uwakoze gikusangiza amateka Dr. Philbert, umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda.